Reka mbabwire inkuru yanjye. Inkuru yanjye isekeje kandi inkuru iteye amatsiko, ariko ku rundi ruhande ni inkuru ibabaje, mbese n'uruvangitiranye. Nanjye ubwanjye sinabasha kubasobanura neza, bamwe iri bubashimishe, abandi iri bubasetse, abandi iri bubashyire mu rujijo, ariko kandi abandi baragira amatsiko y'ukuntu nabigenje. Anyway, ntabwo nzahana ndi buhere inkuru yanjye, nimba nyihera mubwana, ariko mwasika mukigaragura. Ahubwo hoya, reka nyihere mu busore bwanjye. Nitwa Celeste, mfite imyaka 29, ndi hafi kuzuza imyaka 30. Mu mikurire yanjye nari umwana uri sharp, umwana usobanutse, umwana ubasha gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose. Ariko kuri iyi nshuro, kuri iyi myaka, nahuye n'ihurizo, nahuye n'ikibazo kitoroshye. Bamwe mushobora kubyumva mukavuga ngo busi ni we wabyiteye, abandi ngo koma msosi. Reka mbibabwire, namwe wenda harumeze nkanjye. Nagize gutya nkundana n'umukobwa, turakundana, nkabona n'umukobwa mwiza, umukobwa ufite isuku, umukobwa uhumura vraiment, kandi nkanabona rwose ari muri classe yanjye. Hagati aho iwacu mvuka ndi umwana umwe gusa, ni urugo nakwita ko rwifashije mu buryo bwa cyane, bimwe wenda ushobora kwita ingagari. Ariko kandi nkaba ndi umwana wakuze nkuranye na mama gusa, ntabwo nigize nkurana na papa, kuko papa yapfuye nyiri mutoya cyane. Mu by'ukuri nubwo ntari mfite papa, ubuzima bwanjye bwaranyoroheye, kuko mama yambereye byose, yambereye mama, ambera papa, ambera n'umuvandimwe ntari mfite. Ikintu cyose numvaga nifuje nabaga ngifite kubera mama. Aba bamwe muri mwe murabizi, iyo umusore cyangwa se umuhungu mukuru akundana na mama we, abenshi mubyita ngo n'umuhungu wa mama, nkuriya bizamugora kubaka. Icyo rero nanjye nicyo cyambayeho. Nagize gutya nkundana n'umukobwa, umukobwa mwiza vraiment, umukobwa usa neza, umukobwa ufite isuku, umukobwa uhumura bagenzi, yari umukobwa mwiza, umukobwa mwiza pe. Turakundana mu gihe gito mba nkubitanye n'undi mukobwa, umukobwa nawe noneho we ufite imico idasanzwe, ntabwo yari afite isura ikurura cyane, ariko yari afite imico ndayibatuye. Uwo nawe ntangira kumwiyumvamo, mva aho bakobwa babiri ndumva ndi kubakunda pe, kandi nkumva ndabakunda ku rugero rungana. Abo bakobwa natangiye kubaterita, buri wese atazi ko mfite undi, buri wese azi yuko ari we wenyine ndimo, wenyine nkunze, wenyine nitaho. Mu gihe gito cyane kandi nanone mpura n'undi mukobwa w'igitangaza, umukobwa ufite igikara cyiza, umukobwa useka neza, umukobwa ufite amaso meza, umukobwa mbese iyo wumvaga urushye cyangwa wumva mu mutwe bitameze neza, yarasekaga byonyine bikakuruhura. Uwo nawe wayinjiye mu mutima wanjye, nabyita ko nari ndwaye indwara yo gukunda. Nawe byibaze, mu gihe gito ukumva ukunze abakobwa batatu kandi ukumva urabakunze bya nyabyo, ni ibintu bitumvikana, ni ibintu utabasha gusobanurira buri wese. Mbere yuko dukomeza iyi nkuru yacu rero, nagira ngo mbibutse ko iyi nkuru uyikurikirana kuri Tesi Media, ndetse ukaba uyigezwaho nanjye Kayitesi Ange. Niba uri mushya, ibuka gukora subscribe please.
Aha, twakomeje rero n'inkuru yacu. Ubwo uno musore yarari kutubwira uburyo yarari gutereta abakobwa batatu icyarimwe. Celeste rero yakomeje atubwira ati mu by'ukuri ni ibintu bitumvikana, ni inkuru utasobanurira umuntu ngo ayumve. Byibaze nawe gutereta abantu batatu icyarimwe, ni inkuru idasobanutse. Nuko rero abo bakobwa bose baragenda barankunda, buri wese akumva ko afite umusore w'igitangaza, umusore umukunda, umusore bitegura kurushinga. Ibintu byaragiye birancanga, birancanga ku rwego rwo hejuru. Mbasubije inyuma gato rero, hari umukobwa w'inshuti yanjye bisanzwe, yari inshuti yanjye bisanzwe, yari inshuti y'umuryango, namwita ko ari nk'umwana twakuranye. Urumva ko namufataga nka mushiki wanjye. Yisangaga mu rugo anytime, yari inshuti ya mama ku rwego ntabasha kumenya. Mbese nabyita ko yari umwana mu rugo. Uwo rero niwe nabitsaga amabanga yanjye, ariko iryo ryo umva nari nararimize. Nta n'umwe wari uzi ko mfite abakobwa batatu ntereta, kandi nkabateretera icyarimwe. Biteye isoni kandi biranatangaje. Igihe kimwe rero njye muri mission, nari umusore ukunda kwigira hanze inshuro nyinshi, ndetse byari impamvu z'akazi, kuko mu rugo twari dufite amakampani menshi yihagazeho afite amashami yandi mu bihugu byo hanze. Ndagiye rero maze igihe kinini, kandi ariko nita ku basheri banjye, tuvugana kuri telefoni, tuvugana kuri video call. Buri wese afite isaha ye ngomba kumuhamagariraho, ubundi yampamagara agasanga wenda ndi kuyivugiraho, nkamubwira ni nari ndi muri gahunda z'akazi, kandi nawe akambera imfura akabyumva, n'undi nkamubeshya ikindi. Mbese nari mbayeho mu buryo bwo kubeshya, kandi mbabwije ukuri, abo bakobwa narabakundaga bya nyabyo, kandi nkabakunda ku rugero rungana. Igihe cyo gutaha rero cyarageze, buri mu girlfriend wanjye yaranyiteguye, yashyushye ngo boyfriend waraje. Nanjye naragiye mbategurira impano, mbagurira gift nziza, kandi mbagurira gift zisa nk'uko nari bababwiye aba bakobwa nabakundaga ku rugero rungana. Ariko ntabwo nari nzi uburyo nzahitamo uzambera umufasha. Nkihagera nahereye ku witwa Nana. Nana nsanga yanyiteguye, nsanga yambaye neza, nsanga mbese mfite amatsiko. Ako kanya ndamubwira ati no babe, ntabwo ndi bwinjire. Nanyije kukureba kubera urukumbuzi rwari runyishe, ntabwo nari kubasha gutangira akazi ntarakubona. Nana nawe ati no, ntabwo wabinkora, uzi ibintu naguteguriye. Nari mbizi neza yuko uri buce hano kuko wari wabimbwiye. Nateguye breakfast nziza kandi ukunda. Nanjye ni no thanks babe, wenda ndaza kukuvugisha ndebe ko naza nimugoroba, ariko for now bari kumpamagara ku kazi. Ahubwo nakuzaniye gift kandi ndazi kuri buyikunde kubera ko nzi ibyo ukunda. Nana yari umukobwa w'umusazi ushimishwa n'utuntu duto, ushimishwa akantu kose gatoya karamushimisha cyane. Baransimbukiye, arampubiye, ndabibona ko bimurenze, yishimye pe. Nta nubwo aranabona n'ikintu kirimo. Nanjye ndagenda mfungura imodoka muri buti inyuma, nawaza nkurikiye. Yari umuntu ukunda ko iyo byahataraza nkurikiye. Ngifungura ahita abona gift eshatu. Ha, kambayo. Sinifuza kubabwira ishusho yandebye, naravuze nti noneho ndapfuye. Yari umukobwa urakazwa n'ubusa, ariko kandi akanashimishwa n'ubusa. Ako kanya barambajije what is this, gift eshatu zose ni izanjye cyangwa hari abandi uzaniye gift? Nanjye ni oh babe, iyi niyo yawe, hanyuma iriya ni ya mama, iyindi ni ya wa mukobwa usanzwe uzi w'umucuti wanjye bisanzwe. Ako kanya Nana yahise atuza ati okay,
na kibazo noneho nanjye namuhaye kahagi kari soft muhereza kabizu gato cyane katamaze iminota myinshi hanyuma ndamubwira turaza kuvugana ntsimodoka ndagenda mu kugenda nayo ndi gutekereza nti nana yaramfashe pe habuze gato nuko ubwonko bwanjye bukora neza ubundi Imana yampaye ubwenge rwose nyibonye nayikora mu ntoki ubu iyo mburi ibyo ni defanda koko bidatinze nageze kundi mu girlfriend wanjye nawe yarantegereje afite amatsiko menshi ankumbu yafite urukumbuzi na yanse kuye mana yanjye uwo ni wa wundi nababwira guseka masara gaseseka mberetse inseko ye mberetse igikara cye cyiza mberetse amaso bagenzi mwahita muvuga ati wundi uratinzwa n'iki wahise muyo ariko buri wese yarafite ikintu ako kanya kimbo na esaseka oh my god umva ni uruzingi ahita asanganira imodoka yanjye aramubira ari kwankurakura afungura ibipensu by'ishati yanjye turi hanze ndamubwira ati no baby come on turi hanze wabyibagiwe undi nawe no I miss you so much namwe murabizi nyine by'abakunzi uyu we yahoraga ikatwe kubivuga mpita mubwira ni ahubwo Jessica nakuzaniye gift sha kandi ndabizi neza kuri wikunde mbese muri misiyoni wowe nitekererezaga gusa nta kuntu nari kuvayo nta kintu nkuzaniye Jessica yarankundaga pe yarankundaga yashakaga kumuri ruhande mu buryo budasanzwe abarampobe yarankomeje aransomaguye hano sindambwa come on babe turi mu muhanda kandi urabiza akazi nkora abantu bashobora kutubona Jessica ati no ngwino imbere ngwino mu nzu nakwiteguye kandi you know what babe ndagushaka uyu mu Jessica yahoranaga ubushyuhe budasanzwe buri mva ntabwo sinshaka kumuvugaho no mu Jessica kuko naramusobanuriye ndamubwira ku kazi barantegereje ahubwo nanze kujyayo ntabanje kukureba kuko nanjye nari ngukumbuye rero wakira gift nakuzaniye kandi nizere kuri bugushimishe ejo tuzabonana sibyo chérie Jessica aratuza arabyumva arambwiye ati okay chérie bye nizere kuri buze kumvugisha uwo ni umusheri wa kabiri fashe inzira nerekeje ku musheri wanjye wa gatatu umukobwa wari wiyubashye umukobwa usa nk'ukuzemo kandi umukobwa uvuga make cyane nari ntaramubona ari umukobwa usamaye cyangwa se wa mukobwa uvuga ibintu byinshi no yari umukobwa ucecetse umukobwa utuje umukobwa wambara neza ariko kandi akaba ari umukobwa w'umunyamasengesho ego twarahuraga kansengera ibintu by'imitoma wapi n'amasengesho no kunsomera bibiliya nkumirwa nkavuga nti uyu niwe mugore nawe akibona imodoka yanjye azayisanganira ariko aririmba indirimbo nyine z'Imana aririmba yatwawe anyakire urakaza neza boyfriend wanjye umusore wo mu nzozi zanjye umusore Imana yanyeretse ko tugomba kubana kabaye uko mundeba uku ntabwo nari umuntu w'umukristo bya hatari yego narasengaga ariko cyari aho ngaho ntabwo nari umuntu ukabya cyane mu by'Imana nanjye nahise nsohoka mu modoka ndamuhobera nari mukumbuye pe ngo abandi nta bintu by'amabizu cyangwa guhoberana byabaga bihagije mukobwa ubona nyine utuje kandi uzi icyo ashaka ngaye nguko rero nawe mba ndamubwira ati Claudine nakuzaniye gift
na wati oh imani gumugisha rwose kuba wanzirikanye ni by'agaciro imani izaki guha nibindi byinshi ukongerera huba wakuye mbese byiwe byari imana gusa nanjye ndamubwira nti okay reka nyiguhe rero mpite njya ku kazi baranigirije ntawe nta bintu byinshi ati okay nta kibazo gusa use kumvugisha kuko umunsi wanjye wangendekiye abakunzi banjye bose mbageraho kandi nsiga mbashimishije ako kanya ndi mu nzira rero wa mucuti wanjye best friend wanjye sha wumve ko nta na gift namuzaniye nta nubwo nigize mutekereza cyane ako kanya barampamagaye ati wageze mu Rwanda nizere onditi yego ndiho ndaza mu rugo ati rero gerageza uce muri farumasi ugurire mama ya miti kuko ameze nabi kandi wihute nanjye ni okay reka mbyihutishe reka ngire vuba vuba mama wanjye yari ageze mu myaka y'izabukuru ariko kandi ntabwo yarakuze cyane yari mu myaka nka 55 gutyo ari gusatira 56 ntabwo yari myinshi cyane ariko kandi yarakuze yari umu mama nyine urwara indwara z'ubuhumekero akarwara amavi sometimes yagenderaga kuri beki imbago nyine ubona ko adakomeye cyane nyine yahoraga arwaye namwe byumva nahise nshyiramo imbaraga byihuse nerekeza mu rugo namaze no kugura ya miti byihuse cyane kuko mama wanjye naramukundaga cyane ikintu cyose cyamubagaho numvaga umutima uhangayitse nihagera wa mu best friend wanjye aza yihuta yambaga ibintu bija biriye shawe ntabwo amenyaga ko ari umukobwa yari kaboyi wigendera ngaho ibikabutura utamenya uko bimeze ngaho imisatsi ntiyayitayeho nta ka makeup mbese nayoberwa kukuna mese abaraje nta no kunsuhuza nta no ku nta rukumbuzi abe namba abancikuje imita yirutse arazamutse ajyaniye mama uwo mu best friend wanjye yitwaga Lana rero nagize ngo wenda hari ikibazo gikomeye cyane nanjye nzamuka niruka ngeze mu nzu mbona mama wanjye ameze neza mu ntabwo arembye cyane ariko nyine urabona ko nta mbaraga afite mba ndamusuhuje tumuhaye imiti nyine asubira ku murongo neza hanyuma rana abarandebye ati ese kunyitegereza cyane wowe bimeze bite wari ukumbuye hano se cyangwa bya bindi byawe ariko se ubundi ko mbona utameze neza ufite ikihe kibazo rana yabazaga ibibazo byinshi akabibazima mu gihe gito cyane ukabura icyo usubiza n'icyo ureka nanjye ndamubwira ati meze neza rana meze neza ahubwo reka njye gufata dushe nduhuke mu gatoya rana nawe ntiyampaye gutuza barazamutse ati ngungu iki ujya muri dushe se utabanje kunsubiza nsubiza wana wari ukumbuye hano se ko nari nzi ko indege yawe yahageze kare watinze mu biki ubundi se nta kintu wanzaniye ubundi hariya aho wari uri bimeze bite ko nta kintu urambwira nanjye ni Lana please ndananiwe reka tuzabivugane sibyo reka tuzabivugane nta kibazo rwose nimara kuruhuka Lana ati oya hari ibintu nshaka kukubwira bitandukanye n'ibyo ngibyo nandi kukubaza mva mbwire sele ndakwinginze uzavugane n'uriya mutipe uriya mucuti wawe areke kujya mpamagara ntesha umutwe ajya ari ambabarira njyewe nta gahunda mfite yo gukundana Chris amereye nabi kuva wagenda mpamagara buri munsi kandi Chris ntabwo rwose ndi gukunda uburyo ari kunyitwaraho gusa nyine afite akazina keza Chris ntabwo ari nkawe witwa Celestine
uri kuryumva iryo zina ryawe Celestine. Akubundi mama yakwise gutyo harya byagenze gute? Cyangwa yakwitiriye sogokuru wawe sha? Mbabarira umbwire ubundi uzamenya ayo mateka y'iryo zina Celestine. Wakita neza ngo Celeste arewe mfufite izina ribi pe, ariko nyine yaba witwa nka Kaklis, yaba witwa nka ka Jaxi, yaba witwa nka ka akazina nyine kiza karyoshye wanabona nari kuzagukunda. I don't know. Ako kanya narasetse ndumirwa ndavuga se Rana wasaze ibyo byose uri kubivugira iki? Namaze nima mfite izina ribe urumva izina nirikujije sha, urabona se ntibeshejeho. Rana ati ah, I'm joking though. Ahubwo se ndabona utameze neza biri serious. Erega ndakuzi turaziranye. Nanjye ntisha kambwise ukuri rero mwana, ntabwo meze neza pe. Uyu munsi ibintu byambayeho sha byanshanze. Ako se mwana Rana, ubona natangiye gukura, ubona ntakeneye umugore buriyara. Rana nawe ati ariko sele cha nseka mbwize ukuri, ubushyuhe uvanye hariya ahantu wari uri ndabona kwampindukanye. Aka kanya utangiye gutekereza ibintu byo gushaka umugore, byibuze se haba hari umusheri wigize uza kutwereka hano mu rugo ngo tubimenye? Nyirigu menye yuko njyewe na mama tugomba kuba aba mbere mu kumenya umusheri wawe. Nta n'umwe uratusanira none ngo ugiye gushaka cyakoze uri igitangaza. Nanjye nti Rana wikwihuta mani, njyewe nyine nibyo nshaka kukubwiraho. Ubu ngubu mfite ibibazo udashobora kwibaza. Rana ati tell me. Nanjye nti umva, uzi yuko ntereta abakobwa batatu, niwe wa mbere mbibwiye ndakwinginze. Niwibeshye ukabibwira mama. Rana umunwa wawe ndawuzi, ndabizi ukuntu ukundana na mama. Niwibeshye ukabimubwira akabimenya, nukuri. Nje nawe tuzaba babiri. Rana ati urabizi nyine nge nigira amagambo make, ntabwo nabasha kubivuga nyine wabimbujije. Ariko nyine nibinshika nyine ntuzandenganye, urabizi mu magambo yanjye make gashobora kunshika gutya kakagenda, ariko ntabwo nzaba mbishaka. Rana uburyo namurebaga nabonaga yatinze nko kubwira iyo nkuru mama, kuko uburyo bavuganaga buri kimwe cyose nta banga ryabaga hagati yabo. Mama yarasinziriye nta kibazo na kimwe yifitiye, atuje. Hanyuma Rana atambwiye ati ngaho genda jyana n'amabanga yawe, jya koga uvugane n'abashiri bawe. Barumbwiza ukuri abashiri batatu nese bigenza gute? Nese wose urabakunda? Ndumva ari inkuru utampaye neza, ndumva ari ikintu kiri kubura utari kumbwira neza. Ariko genda woge, genda woge, ndakwibikiye. Genda woge, uraza kumpa amakuru neza byose ku murongo. Nase mbwira Rana ati okay, reka njye koga nzakubwira neza, cyangwa se ndaza kukubwira neza. Nahise njya muri dushe ndoga neza, ndaruhukamo gatoya, hanyuma numvishe meze neza ndamanuka. Mva mu cyumba cyo hejuru ndamanuka njya muri salon. Nkihagera mama namanutse ndeba gutya. Mbona ijisho ry'umubyeyi hari ukuntu rimeze. Nanjye nti mama umeze neza? Ko mbona uri kunyitegereza. Nawe ahita ambwira ati ufite aba girlfriend batatu? Really? Jesus, batatu? Umwana wanjye w'ikinege agatinyuka agakora ibintu nk'ibyo? Hanyuma se uzabigenza gute musore wanjye? Urateganya iki kuri aba girlfriend batatu? Nanjye ni kimwaro cyinshi ndetse ndimo ndanareba
Rana ijisho rimeze ukuntu ndavuga nti mama nanjye nabyo nzi kandi bose ndabakunda. Mama yaraturitse araseka ati ariko urwo none wose urukundo bose urabakunda icyarimwe abakobwa batatu uri kubyumva ko ari abakobwa batatu umuntu akunda umuntu umwe kandi ukireka tuvuge ko bose bakunda muri abo batatu ninde ukunda cyane ninde wumva mwazuba ku rugo bikagenda neza nanjye ni mama n'ukuri ntabwo mbizi bose mba mbona ari abana bizi iyo duhuye ntabwo nzi byinshi pe ubwo rero ninjya gushaka nyine ubwo ubu nza nta nubwo nzi uko nzahitamo. Ako kanya mama ahita mbwira ati oke bose uzabazane mbarebe ntabwo mubwiye ngo ubazanire rimwe uzazane umwe umwe umutumire nyine aze umarane n'icyumweru nyine umwigeho nanjye nzagufasha guhitamo. Ranana wati mama ibyo bintu uri kuvuga urumva ari byo ibyo bintu wabanje kubitekerezaho uri kubyumva ko afite aba girlfriend batatu bose azabazane mu rugo rwawe bitwa ko ari abakazana narangiza ahitemo umuntu umwe muri babandi bose baje mu rugo rwawe mama bitekerezeho neza ubwo se watazahitamo azagufata gute. Celeste nawe ati mama ibyo bintu wabinyemerera se njyewe nari naragize ubwoba bwo kubikubwira kuko numvaga nyine utabinyemerera none se wabyemera wamfasha guhitamo umufasha kandi njyewe wampitiramo wese uwo mwaba muri kubana neza ukavuga ngo uyu nukuri nahitamo hitamo mama. Mama wa Celeste nawe ati oke ntacyo nzabigufashamo nzabitaho neza mbarebe ndebe ko bakwiriye umuhungu wanjye ahubwo tubitangiye ryari nizere ko uyu mukino uko turi batatu twese tuwurimo. Celeste ati mama njyewe ndabitangira ejo reka mpitemo amagara umwe muri bo musabe kuzaza byibuze dutangire twige ku bakobwa bacu ku bakunzi banjye mama. Ako kanya Celeste yahise afata telefone ahamagara umwe mu bakunzi be yahereye kuri Nana ariko ku bw'amahirwe make ahamagaye abamwise Jessica ati hello Jessica undi nawe ati what Jessica ninde se kandi nanjye mu masoni menshi ati oh Nana nyine nashakaga kukubwira ko nifuza ko wazansura mu rugo. Nana ati oya banze umbwire Jessica ninde nanjye nti oh Jessica n'umuntu twari turi kuvugana mu kanya rero izina rye ryamezemo n'umukiriya izina rye ryamezemo kuko twakunze kurikoresha cyane ariko it's not a big deal. Nana ati okay hanyuma se urashaka ko nzaza ryari Celeste nawe ati niyo waze ejo it's fine to me kubira ko nyine ndagukumbuye kandi ukeneye no kumenya aho mba tukanamenyana byimbitse kuko tuteganya umushinga muremure imbere hazaza. Nana ati oh chéri nakwima ikisenge ifite ubundi icyifuzo cyawe ni nk'itegeko kuri njyewe so wow babe muze kunyohereza address tomorrow morning I will be there I miss your kiss babe nanjye ni oh I miss yours too so see you tomorrow. Mu gitondo rero nagombaga kubyuka njya mu kazi ubwo abagombaga kumwitaho yari mama ndetse na wa best friend wanjye bisa nkaho nyine twabanaga kuko yabaga mu rugo akarara mu rugo mu rwego rwo kwita kuri mama garakeye rero umukobwa arahazindukira yashyushye azi ko nyine ari urugo rwa boyfriend
nyine bagiye go spending a time wabonye ne babiri. You know what? Ajikanda kuri Sone yakiriwe na wa best friend Lana abarafunguye undati who are you? Lana yari umukobwa uciye bugufi nyine ucishije make ati nitwa Lana wowe ushobora kuba uri Nana. Nana ati Lana none se Lana uri hano nkande uri hano uri sister wa Sala nanjye ni no the best friend you okay fine. Nana yinjije ibikapu yari yazanye ibikapu byinshi bagenzi wagira ngo agiye kumara nk'umwaka cyangwa se imyaka nk'ibiri. Yinjiza valise ya mbere, yinjiza valise ya kabiri, yinjiza valise ya gatatu. What? Mama ari kureba gutya yatunguwe ari kwibaza uyu mukobwa ni gatiki. Hanyuma mu gihe amaze kwinjira mu nzu ababonye mama ati oh mama umeze gute? Ntabwo Celeste yigeze ambwira yuko mubana uri hano. Undi ati ndi hano urakaza neza. Njye yambwiye yuko afite umushyitsi. Mama nishimiye kubamenya ndabishimiye cyane. Numugisha kubabona. Mama Celeste ati okay karibu nimwicare. Ako kanya ati nari nibagiwe yindi ubundi muzigo wanjye ariko ndumva uhageze bari kumvugiriza amahoni bose hamwe ati ubundi muzigo bose baratungurwa yaba Lana yaba mama wa Sele ati muzigo. Nana barasohotse azanye igikapu kinini icya kindi bita parafunze barakizanye kinini yaki atabasha no kugiterura we. Guess what? Yari yahashye imboga, yahashye imbuto, yahashye mbese yahahiye urugo, yari yahahiye sheri. Mubyeyi yarumiwe, Lana arumirwa ati mukazana noneho ni hatari. Ngaho rero umunsi uratangiye baraganiriye agiye mu cyumba cya Sala nyine atangiye gutegura ibintu aracyutse mu gitondo cya kare bukeye akoropa inzu yose arahakesha ajya mu gikoni akuba amakaro kuba ibintu byose abigira akora amasuku hahandi yananiwe nta nubwo ari gushaka ko banamufasha ngaho yogeje ibyombo arakoropa inzu yose kandi ni inzu nini cyane arangije aratetse baba we ibyo ngibyo noneho akajya abikora buri munsi hafi icyumweru kirashira akora imirimo ivunanye bya hatari atemera yuko banamufasha atemera ko hari n'undi muntu uteka mbese yari yigize umukozi ku ngufu. Ibyo rero nabyo byabangamiye Celeste ati ntabwo njye umugore uhora ukora. Noneho bageraga mu cyumba umugore umunanira ari mwinshi kwa kundi agwa ku burira agahita asinzira agasinzira nyine ku buryo nta kindi kintu yabasha gukora. Umunsi wo gutaha rero icyumweru gishize warageze nyine baramushimira ubwitange ati none se aya mavalizi sinayasiga turi hafi gutegura ubukwe nkazayasanga. Hose bararebana Selati oya ntacyo tuzongera tuyagarure cyangwa nanubwo tuzanabana ahangaha twaba n'ahandi ati ariko inzu nini twabanamo na mama nta kibazo ati no ntabwo ari byo rwose yatware tuzongera tuyagarure nyuma y'ubukwe. Umukobwa atayishimye azi ko bagiye gutegura ubukwe. Umukobwa wa mbere nyine ubwo barangije ikizami cye mwibuke ko tuzajajinga ari uko batatu bose barangiye
Aha, ubwo selerero nawe aba afashe telefone. Aha maga umukobwa wa kabiri. Girlfriend. Ati Jessica umeze gute? Meze neza. None se ko nifuzaga ko wazansura mu rugo ukamenya naho mba nyine ukamenya tukagira nibihe byiza nyine byo kumenyana biruseho. Jessica ati what? Icyo kintu ngitegereje shashere umvura koze cyane. Anuwe ahubwo se imitensa none ha cyangwa ati no uzaze jo nta kibazo. Ati okay naribi. Mu gitondo cya kare Jessica yarahageze. Jessica araza yari umukobwa nyine mwiza, umukobwa useka neza, umukobwa ureba neza, umukobwa ufite igikara cyiza nyine useka neza pe. Yabaye agiseka baraho bose bumva baramwishimiye baramukunze, ariko nyine yari umukobwa w'umunebwe ku rwego udashobora kwibaza. Urumva ko atandukanye na wa wundi wa mbere we yari iryamiraga akiryamira. Nta n'ibintu byo kuvuga ngo ngwazanye valise ngo zingahe. No. Yarahageze ati sele please tujye gushopinga imyenda ngomba kwambara muri iyi minsi ndi iwanyu. Can you imagine Miss Lay? Undi ati nta myenda wazanye? No, ntisine kwizana gute, nari nzwi nyine tugomba kwita tujya gushopinga nyine imyenda ngomba kuba nambara muri iyi minsi. Umubyeyi arumirwa ati kabaye noneho. Nuko nyine Selen yari umutipe ufite cash, bajya gushopinga nyine bagura imyenda. Ubundi nyine umukobwa atangira sasa ikizami. Umunsi wa mbere umukobwa araryama byuka agiye ku meza. Umunsi wa kabiri umukobwa ariryamira agategereza yuko umugabo waza nyine mu cyumba cy'umugabo yahateguye neza, ashyize uturabo, yamenye yuko champagne nyine ihari baranywa, yambaye imyenda nyine iri buseduize usele boyfriend wiwe. Reka mbibutse ko uyu mujesi yari umukobwa nyine uhora akunda kuba ari kumwe na boyfriend we, mbese akunda ibikorwa by'abantu bakuru, mbese kuri we ni ko yarateye. Yahoraga yumva nyine agomba kuba ari kumwe na boyfriend we buri joro. Ibyo nabyo rero biba ikibazo bikabangamira Celeste cyane. Celeste siwarose icyumweru kirangira. Nuko Jessica nawe afata inzira aragenda. Tugeze ku mukobwa wa gatatu, umukobwa wa nyuma ugiye mu kizami. Sele yahamagaye undi mukobwa, ni wa wundi w'umunyamasengesho, wa wundi uvuga amagambo make agahora mu mana gusa. Nuko aba aramuhamagaye ati hello Claudine umeze ute se? Undi nawe umeze neza sheri, umeze neza wowe, Imana yakurinze, wabonye ikingura amahoro? Celeste ati yego Imana yandinze. Hanyuma se ko nifuzaga yuko wazaza kunsura mu rugo? Claudine ati yego ko Mana yanjye nkaza mu rugo nkarara iwawe tukarara na ku buriri bumwe. Yego Seleti yego bitwaye iki se? Sindi boyfriend wawe se? Hari icyo unyikinga? Uracyantinya mbese? Ufite ikihe kibazo se? Nyine icyo nashakaga ni ukuza mu rugo tukamenyana gake. Humura, don't worry, nushaka gufata icyumba cyawe uzagifata, ariko tukamenyana gahoro gahoro, tukamenyana imico yacu nyine ya buri munsi. Claudine ati okay nta kibazo, nimba nyine ari kubyifuza, ariko numvaga nyine kuzi wawe atari ibintu byiza, ariko nacyo nywereza address ndaza. Uyu mu Claudine rero yarazindutse nawe araza, azi yuko aje mu nzu ya boyfriend we. Ahageze Lana aramwakira ati
urinde uri sister wa sele ati oya ndi nshuti ati wo lanati karibu ati hajira akubitana na mama wa sele yicaye munewe afite na beki iruhande rwe hanyuma ati oh mama vite aitabaza lanati uyu mama ati ni mama sele oh mama sorry ana gusele yizambira yuko mubana nishimiye kukubona mama nishimiye kukubona yesa shimwe imani himbazwe kuba mbashije kukubona Claudine mwijwi rituje ati none se mama uri kimuga yabivuze mu mvugo iciriritse imvugo itari yo kubaha umuntu nyine ya mvugo iterekana icyubahiro cyangwa se guha umuntu agaciro nuko lana na mama Celeste baratungurwa bose bararebana buri cyo bavuga buri wese aracecheka buri cyo avuga undi nawe ahita yigarura mama ntabwo ari icyo nashakaga kuvuga ahubwo nashaka kubabaza ufite ubumuga mama Celeste aracecheka undi arakomeza ati mana yanjye none si ubu reka ngusengere mama reka ngusengere kugira ngo Imana iguhe kongera kugenda aratangira arasenga arasakuza asaba Imana gutuma umubyeyi yongera kugenda avuga mu ndimi apa chala kalapino cheke la parla she la demanatsa plasta malesika da pacha hee umva avuga indimi akavuga cyane agasakuza kandi quartier bari batuyemo yari ahantu hatuje nyine VIP umva umukobwa arasenga birarambirana kwa kundi umubyeyi areba ranati gira icyo ukora please rana nawe yari umukobwa w'umusazi nawe ati apachika pachaka nikateta amen uwa mkoga itarikira gusenga ati ariko se kunciye mu ijambo ntararangiza gusengera mama ngo abashe kugenda undi nawe ati nta kintu mama rwaye nukunanirwa gusa ni beki yo kumusupportinga mu kugenda naho ubundi humura ntabwo mugafite undi ati nkanjyana mu cyumba cya chere wanjye undi nawe ati nta kibazo baramuzamukana bamujyana mu cyumba cya Celeste ariko umubyeyi yasigaye yumiwe yatunguwe avuga ati dore icyo nategereje ntibyatinze rero Celeste aratahava mu kazi ageze mu rugo yumva umuntu ari kuririmba yahanishije ijwi riragera hariya ahita abaza mama ati se uwo ninde lana nawe nabwa busazi bwe ati nkukuye uyobewe mu nyamasengesho wawe aka kanya uhise wibagirwa umushyitsi wawe uwo nyine ni Claudine indwanyi nahita mwongorera mu ijwi rituje ati yasengeye mama ngubu ntasongera kugendera ku mbago urumva ko rero ufite indwanyi umunyamasengesho wawe ariko nyine yakanze mama ahubwo sinzi ko atongeye kugira pressure Celeste ati reka yasengeye mama yamusengeye mu biki se mama yamubwiye ngo amusengere lana ati girlfriend wawe yaje ati mama uri kimuga reka ngusengere ubashe kugenda cha kuzi aba girlfriend baba benshi ari kuyubara renze ntahubwo se sele nabo batatu bose koko usahita monde mbabarungize ukuri Celeste ati mbabara wikwica game mama uwazamitiramo niwe nzahitamo rero tuza ntabwo iminsi irarangira twihaye Lanati, okay, fine. Sanga girlfriend wawe hejuru.
Celestia azamutse yiruka agiye kureba ati so Claudine ijwi yari gabanyije koko agifungura urugi. Claudine ati Hallelujah uraje sheri nari nagutegereje. Imana yanyiritse yuko hano muri iyi nzu harimo imyuka ya daimoni. Reka dupfukame dusenge, dusengera abazimu barimo hano, dusengera abadayimoni bagende mu izina rya Yesu. Turabatokesheje. Umusore ati hoya nta madayimoni arimo hano, tuza yewe Claudine kandi uri gusakuza n'ukuri. Ati hoya shiri hano. No harimo imyuka mibi. Nuko ndi rero yaraje ananiwe yigira muri douche yarangije ahita ajya mu biriro araryama. Hanyuma rero Claudine we ntiyigize aryama yakomeje aririmba mu ijoro nka saa sita z'ijoro saa munani akaririmba kandi ijwi ryo hejuru nta n'ukuvuga ngo ari kuririmba gahoro. Agasoma ijambo ry'Imana cyane akazenguruka inzu ntaryame agasenga. Ibyo bikomeza gutyo muri ya minsi yose babahaye nyine uyu mukobwa yagombaga kumara icyumweru. Noneho umunsi ubanziriza umunsi wa nyuma Claudine arabyuka nijoro bucece aragenda ajya mu cyumba cya wa mukobwa Lana abafashe inkoni arakubise. Rana na wavuze induru uri kumbura iki niki nakoze barabyutse acanye itara kuri kumubita bimeze bite. Undi Claudine nawe ati wowe urakademoni kari muri munzi urashaka kunca inyuma mukora binyeretse njyewe mvugana n'Imana irakunyeretse sohoka muri iyi nzu sohoka mu nzu ya boyfriend wanjye sohoka ndakwirukanye sohoka ndagutokesheje. Ibintu byarakomeye barabyuka mama sele arabyuka ibintu bibinduru. Undi nawe yanga kuhava komeza gukubita Lana ngo nakadayimoni kinjiye muri iyi nzu. Umunyamasengesho ateza akavuyo. Mbese icyo cyumweru cyababereye nk'umwaka nta n'undi muntu bigize babona umeze gutyo. Nuko sibo babonye bucya afata ibintu byaragenda ati shiringiye gukomeza ngusengere ku kademoni kave mu nzu yanyu noneho kandi nsengere n'ubukwe nizere ko bitazatinda. Undi nawe ati sawa. Claudine akimara gusohoka mu nzu bose bari ruhukishe. Mbega umunyamasengesho wari uteye isereri. Muri urwo rugo bari bamenyereye gusenga bucece, gusenga nyine nta rusaku, nta nduru nyinshi, gutuza nyine bagasenga, bagasoma Bibiliya. Ariko Claudine yabazaniye version nshya. Noneho kwa kundi muzi Lana nyine ukuntu ari umusazi. Hari nk'igihe yabonaga mama Celeste nyine hari ukuntu atameze neza yabaye board akabaraje akamwicara iruhande akamufata ukuboko yarangiza akavuga ati bacala habaki jabedane palasta mor ndagusenge ukire. Mama Celeste agahita aturika agaseka kandi yari yavuye muri modupe akahita yongera akasubira mu buzima bushyushye bwiza buryoshye. Mbese Lana yari igisubizo kuri mama Celeste. Umunsi umwe rero mu ijoro mama Celeste yari yiriwe neza cyane ubona rwose umunsi ari mwiza. Hanyuma hamagara Lana ati Lana ndashaka yuko ugenda muri room yanjye hari gift naguteguriye. Iyo gift uyifate ujye mu cyumba cyawe uyifungure ujye muri douche ukarabe nurangiza wambare
ibyo naguteguriye byose. Nawe mwana wanjye Celeste, jya muri room yawe urebe gift naguteguriye, nawe ujye muri douche ukarabe, nurangiza wambare ibyo naguteguriye. Bose baratunguwe ati mama nibiki uri kuvuga, nari sibyo wabiteguye ryari? Nisa ahubwo mama, nitumara kubyambara biragenda gute? Mama Celeste ati nimumara kubyambara munsange hano aho nicaye. Natoke nta kibazo. Bose bagiye muri room zabo, aha bikoraho bambara imyenda mama wabo yari yabateguriye. Hanyuma Lana yitera makeup ku nshuro ya mbere, yambara wig nziza fremo, yambara aga high heels keza, yambara aga kanzu keza kamufitinze kamanitse kuri taye. Lana hinduka undi wundi. Celeste we yari yamaze kwitegura kari yanamanutse yagiye aho mama wari. Ako kanya bumva gakweto ngo amaso yose bayahanga hejuru. Sele agiye kubona abona haturutse y'umukobwa mwiza, umukobwa mwiza. Ati uriya se ninde? Mama we tangira kumwenyura ati uriya ni Lana. Wamubonye Lana? Wongeye wamwitegereje Lana? Lana nawe aracyakomeza n'agakweto ke ngo ta ta ta, dore se wanakundaga no kwambara high heels, yarayivuzaga pe. Noneho akihagera Celeste we yari yananiwe no gufunga amaso akomeza amwitegereza. Lana na bwa busazi ati we wa uri muri arota cyangwa kuri kundeba cyane bimeze bite? Undi nawe ati Lana usikuri umukobwa, usiko mbonye kuri umukobwa we mbere nabona kuri kaboy. None se Lana ufite ubwiza bumeze gutya cyangwa natuburiwe sinabimenya? Mama uyu ni Lana cyangwa? Mama Celeste ati tumaze iminsi turi gutoranya umugeni wawe, twakoresheje ibizami, twarebye imico ya bamwe na bamwe. Mubo wanzaniye rero njyewe nguhitiyemo Lana. Lana ati what mama, uri kuvuga ko umitiyemo Celeste? Gute se Celeste yuhaze na wa girlfriend wawe? Hanyuma Celeste ati uri n'umukobwa mwiza, burya sinzi impamvu ntajyaga kureba ahandi bantu. Lana ati njyewe mba girlfriend wawe, nzi amabara yawe, nzi yuko ushobora gutereta abakobwa batatu icyarimwe, nzi neza ko udashobora kwihangana. Nzi mbivuge si imbere ya mama, nzi ko udashobora kwihangana kubana n'umukobwa mutabanje. Nawe urabizi kandi njye ibyo bintu simbikozwa. Njyewe ku munsi w'ubukwe nibwo ibyo bintu bizaba. Ntabwo nawe girlfriend wawe, nawe urabizi. Na Chris naramunaniye, naswe wowe nzi neza amabara yawe. Mama Celeste yaricecekeye arabareka, abaha ikibuga arabihorera. Celeste ati unize uzi yuko njyewe napfa kukwemera, ucyaze wabaye mwiza kuri wavuyemo akuki. Ntabwo ndi kumenya nimba ari Lana nzi cyangwa ari undi, ariko nyine icyifuzo cya mama ni nk'itegeko kuri njye. So Lana, be my girlfriend please.
Rana yaratunguwe ariko kandi Rana yari yarakunze Celeste kuva kera ariko nyina akabona ntabwo nico yabihura neza ariko kandi akabona ntabwo yatinyuka kumubwira ngo I love you akabona ni ikintu nyine kigoye ariko amusabye kumubera girlfriend Rana yaravuze ati why not Let me try this. Kubera mama ariko tagira ngo watsindira umutima wanjye. Hanyuma nyine turebe aho byerekeza. Mama Celeste yarishimye cyane, arishima arangije abwira Celeste ati rero ba bakobwa bose ugomba kubatumira bakaza hanyuma ukababwira ko nta numwe ukundamo. Ukabiberurira ku buryo hatazabamo akantu ka confusion mu rukundo rwawe na Rana. Celeste ni ko yabigenje. Celeste afata telefone ahamagara abakobwa bose buri wese yarazi uko ari buje mu rugo rwa boyfriend we bagiye gupanga ibintu by'ubukwe yahagera akakubitanira n'undi mukobwa bisanga ari batatu bose bahageze. Ndetse na Rana na mama wa Celeste hari n'izindi nshuti nkeya harimo na Chris wakundaga Rana bya hatari hanyuma bose baratungurwa tisi umutima wa buri wese bagiye kunyambika impeta izi ni nshuti za Celeste niki cyabaye ariko buri wese akisetsa mama meze neza mama Noneho Celeste afata ijambo ati agira ngo mbamenyeshe ko nta n'umwe tugifitanye ubukwe. Ubu ngubu ndi Celeste mushya ugiye gutangira ubuzima bushya kandi my new girlfriend ni Rana. Abakobwa bose barasakuje batangira gutera inkweto Rana ndetse banatuka mama wa Celeste. No, wa undi w'umunyamasengesho yaratukanye uribaza ati si uyu ni wa undi wasengaga cyangwa atuka umukecuru ati n'ubundi uri ikimuga wowe nta n'isoni ukaza kudutumira mu rugo rwawe umuhungu wawe yirirwa atendeka abakobwa batatu undi we Jessica yahise atera urushyi Celeste ati n'undi munsi ntuzamenyere ibintu biba biba ko kanya ariko barangije barasohoka barataha Chris nawe ati none se Rana yawe girlfriend wawe gute ni gute wahisemo Rana Rana ati Chris urabizi nyine wowe nge nawe nabonaga bitazahura pe ariko reka mpe amahirwe Celeste nubwo afite ikizina kibi bose basekeye rimwe bati ariko Rana ubundi bunza gushobora ni mugi n'umugore izi blagi zawe ntuzajya uzintera nkibagirwa yuko ndi umugabo wawe we hanyuma Chris ati sha ndabishimiye nyine Rana ndaguhombye pe ariko nyine nizere ko nzabona umuntu nkawe Hawe sele wajaga handi usize umugore mu nzu nta soni mama Celeste ati umwana we nzagushakira please uri nk'umuhungu wanjye naho inkuru yacu yashoreje aho inshuti magara best friends bashakanye bakabyara bagakura umuryango mwiza utabamo amatiku urugo rwabo nyine rwahuraga ari uguseka gusa ndetse ari imiserereza idasanzwe ku buryo iyo wabasuraga utabamenyereye cyangwa utabazi wagiraga ngo n'ababyara bashakanye